Gatangira karinze gasoza navuya twava njya kurya no kujya kuri wese gusa, nzajya nkomeza kurarira hino, ubundi bazabikoresha ryari? Nanjye mba nakabije iki kintu ni ikintu, ariko Noheli sinigeze njya kuyirya, bonane sinayirya, none n'ubunani ngo nirirwe nicaye. Akundi nyine ubwo ni amafaranga, nongere njye kurya. Kasongo yeye mobali na nga. Na boss akantakira. Kasongo mbona wewe. Kubitisha abajura. Songa libala oh yeye. Jesu, Jesu, Jesu! Ariko si ubu koko mana yanjye, nk'ubu iki kigoryi cyagiye hehe koko? Ari umukozi ukora akazi ko mu rugo. Jesu so, ariko ahari buzira arambona, ahari azira arambona. Gukora akazi neza aya masaha akaba atarasoza gukora imirimo yaho, imbuga ukuntu isa, arambona ariko. Umujura ari hehe ariko sha? Asha uba muzima, wasinze? Boss, waramutse. Ubwo iyo nirirwa se bumbonye? Asha uzi yuko neza neza niba ari amatabi mwirwamo, niba ari amayoga, mobali na nga. Aka kazi niko nakuzaniye. Mbona wewe. Ubu mbehe muri make wari unkubise igituzi ngo nanjye ndiba. Njyewe? Eh? Nuko cyari kiremereye, Eh? nuko cyari kigiye kugwa. Nuko nuko umurengo njya ndwana. Nuko umurengo umaze waje gusa, yaje gusa. Umva. Ndamwica. Nuko nguko umurengo utangiye kugusingira, utangiye kugukanda amabya Gize n'ibifu. amahirwe ntabwo mwishe kubera kutageze unjyana kurya umunsi mukuru. Eh? Ubwo iminsi mikuru yose irangiye ibiri n'ubunani, nkaba ndinze ngeze aya masaha ntararya. Mobali na nga. Ngize amahirwe kuba utanyishe. Ibyo ngibyo ndabivuze. Songa libala oh yeye. Kora akazi cyokora, umbabarire utazantera iseseme ngo uranyishyuze. Mbona Faranga? Mobali na Faranga niyo wayagumana ukanyiherera iyo telefone, nazayigurisha nkayabona. Kankureka. Mwese boss, kureba ni amafaranga mperuka kubona n'umukozi akaba atari kumpereza ibyo kurya, ipantaro yo kurara izamu ntayigurishije, mfata iyindi. Mobali na nga. Ugeze aho utinyuka cyangwa ukagurisha imyenda yanjye? Nakubwiye ko nayijyanye kuyidodesha njye, nakubwiye ko nayigurishije ahubwo se. Ariko se kureba hari ibintu za ibirundo bibiri Mbona wewe. wazagurishaho nkeya kugira ngo ibyo ndarira bizagabanyuke, nzareka kurara ijoro. Ariko se sha, reka nkubaze, ko nakuzanye uri umukozi uje gukora, nakuzanye uze kunsahura sha? Njye se nabivuze kandi naraje nje kubirinda. Eh? Naje nje kubirinda, ntabwo naje nje kubisaba. Waje gusahura. Kasongo. Cyenze niba ari wowe waje kwiba, akaba ari boss waguhaye akazi, nawe utari boss wawe. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye. Ariko se sha, reka nkubaze, wambwiye niba umaze guhaga hakaza abandi ko bakeneye Mbona wewe. Ndahaga se ahangaha ko mutagabura? Ubundi kuva mu mezi 3 mperuka kuryamo inshuro 3, nkayibaze, mu mezi 3 nkaryamo inshuro Ese ubu uyu mukozi namuzanye ari umukozi cyangwa waje uri icyorezo sha? Ubwo se mperuka no kwiyogoshesha do. Nawe se tukurwara? Ndi ikirara se? Eh? Ntabwo ndi ikirara, ahubwo gerageza hakiri kare kuko nutindaho gake uzasanga ikintu kimwe ntacyo wishyura. Songa libala. Ndavuze aka kanya, caho ugende toka. Hmm? Ntabwo ngumya kukwinginga. Kasongo Ndavuze mbona ngo wewe. caho ugende. Ndazinduka mu gitondo nawe. Mobali na nga. Nta kibazo. Ntiwongere kumvugira. Niba ubu ngubu ubwo niyo nataha kuko namaze guhera. Wa? Namaze guhera, ariko ubwo nta rwasa. Eh? Nta rwasa pe, mbere ibyo ntwaye byose ntwariyemo. Kasongo. Nazanye umukozi, nakuzanye nsigura umukozi, nawe ubundi uri kabutindisha. Bose uranutse. None se basi wampaye na simukadi? Naza nkaguhanya ahubwo, oya kapfe gutwara utungu two turamaza amarira.